Shalom shalom, Yesu ashimwe, ndabaramukije mwese abazinduka tugasenga mu gitondo, buri wese n'igihugu aherereyemo. Shalom, ndabashuhuje, muri kumwe nanjye Mame Ebenezer. Karibu dusenge. Reka dusome ijambo ry'Imana, Yohana 9, igice cya 9, umurongo wa 9 kugera ku wa 11. Yohana igice cya 9 umurongo wa 9 kugera kuri 11 haravuga ngo, bamwe bati niwe, abandi bati siwe, icyakora asa nawe. Nawe arabasubiza ati ni njye. Baramubaza bati mbese wahumutse ute? Arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobye akondo akansiga ku maso, arambwira ati jya i Silowamu wiyuhagire. Nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Amen. Haleluya. Imana ishimwe. Reka twisengere Imana idukureho ubuhumyi. Ubuhumyi si ikintu, ubuhumyi ni indwara mbi buba ku maso. Ubuhumyi bushaka kuba ku biganza byawe, ibiganza bigahuma neza ntibibone aho bigomba gukora hazima, aho umugisha, aho umumaro. Ibirenge byahuma ntibikajya bigenda bitazi aho bikandagira. Mu isi y'umwuka byo birakora. Reka dusenge Imana. Ubwire Yesu ngo nkuraho ubuhumyi, cyane cyane ukoreshe amaraso ya Yesu Kristo. Ubwire umwami w'abami ngo nkuraho ubuhumyi ubwo ari bwo bwose, ubuhumyi bwari buri mu mwuka. Ubwire Imana ibugukureho. Ubwire Yesu ati toba kondo nkoze ku maso. Ni ubuhumyi buri mu mwuka butuma ntuzura umwuka wera ngo mvuge mu ndimi ati nibumve. Ubuhumyi buri mu mwuka butuma nsoma ijambo ryawe sindyumva ati nibumve. Ubuhumyi buri mu mwuka butuma ntabona rodanje iri imbere yanjye ngo nirinde. Hari abantu babaho gutyo, biroha mu bintu byose neza atagira kwirinda na guke. Kandi ijambo ry'Imana riravuga ngo twirinde ibintu byo kutugaho gutyo giturumbuka. No. No. Ahubwo twirinde abakristo nk'abana b'Imana. Tugire ikintu cyo kwirinda, tugire ikintu cyo kubona, kureba amaso y'umwuka areba kure, amaso y'umubiri nayo akire, abone. N'abantu ubwo barwaye amaso muyavuze kwa Yesu. Yesu ni umuganga. Yego, nubwo abaganga bariho ndabemera ndabakunda, ariko hariho umuganga mukuru Yesu. Haleluya. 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 Karongera subiremo iri jambo riravuga ngo bamwe bati niwe, abandi bati siwe, icyakora asa nawe. Nawe arabasubiza ati ni njye. Ahangaha ubwire Yesu ngo Yesu unkorera ikintu gicanganya abantu. Hari ikintu Yesu akora kikabacanganya, kikabavuga ngo niwe cyangwa siwe, ni Mame Ebenezer cyangwa niwe. Haleluya. Nawe kandi ushyiramo izina ryawe. Ngo barabasubiza bati mbese wahumutse ute? Ubwire ubuhumyi ati wabuhumyi wenda guhakanye. Sinshaka kuba impumyi yo mu mwuka, sinshaka kuba impumyi mu isi bifatika, mu izina rya Yesu Kristo. Ndabyanze, ndabihakanye, ndabivuguruje mu izina ry'umwami wacu Yesu Kristo. Umurongo wa 11 uravuga ngo arabasubiza ati wa muntu witwa Yesu yatobye akondo akansiga ku maso. Ubwire Yesu muri gitondo ngo tubakondo kansige ku maso y'umwuka n'ay'umubiri bihuze, bijye bihura. Ibyo ubonye mu mwuka amaso y'umubiri abashe kubyakira, ibyo ubonye mu isi y'umubiri amaso y'umwuka abashe kukubwira ngo ni ibi. Dore uko bimeze mu isi y'umwuka nuko byifashe. Haleluya. Arambwira ati jya i Silowamu wiyuhagire. Turiyuhagiza amaraso ya Yesu. Ubwira amaraso ya Yesu akoza umutwe, igihumbi, amaguru n'amaboko, yoza umwuka wawe, yoza ubugingo bwawe, yoza amazina yawe. Nuko ngukuri bwisengere. Haleluya. Ngo nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Uyu muntu yaragiye ariyuhagira, nta wamwuhagiye. Nahacu ho gufata initiative tugasenga, nahacu ho kubyuka kare tukiyuhagira ikintu cyose
ikintu cyose kitava ku mwuka wera w'Imana, tukuhagira imisatsi yacu, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko, tukitunganya mu mwuka hakaba huhagiye, mu mubiri naho hakaba huhagiye, dukoresha amaraso ya Yesu. Haleluya. Ngo nuko ndagenda ndiyuhagira ndahumuka. Uyu muntu yahumutse, nubwo bari batobye akondo bakamusiga ku maso, yahumutse ari uko yuyuhagiye, ari uko yuhagiwe imyanda yose. Ni ukuvuga iki? Yabonye Imana kuko yahisemo kubanza kwiyuhagira. Yabonye igitangaza cyo guhumuka yakibonye kuko yemeye icyo Yesu avuze, ko yemeye icyo ijuru rivuze, icyo Data ashaka. Niyo mpamvu yabyemeye. None rero uhoraho umucamanza w'ukuri, umwami w'abami, arushaho kugira ubuntu kandi yumve gusenga kwawe ku iki gitondo. Amen. Papa ndagushimiye, duhagaze imbere yawe, tubakondo dukore ku maso. Kora ku jisho ryanjye ry'iburyo n'iry'ibumoso, kora ku jisho ryanjye ry'umwuka, kora ku maso yanjye. Haleluya, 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 haleluya. Kora ku maso yanjye Mwana, kora ku maso yanjye Mwana, mu izina rya Yesu. Yesu, Yesu, shimwa, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami, shimwa Mwami, himbazwa Mwami. Haleluya, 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 haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya Adonai, haleluya Mukiza mwiza, haleluya, haleluya, haleluya. Yesu duhumuke, maraso yawe nanyuhagire, yuhagire amaso yanjye, yuhagire buri mwuka wose w'ubuhumyi bwari buveho mu ngingo zanjye, umutwe, igihimba, amaguru n'amaboko. Yuhagire mu mwuka wanjye, aho umwijima wari uri, umuntu asinze atareba abona umwijima. Mu izina rya Yesu, umwuka wose utava ku Mana urandurwe, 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 duhumuke, urandurwe, urandurwe, duhumuke. Mu izina rya Yesu twambukira ahumutse. Urakoze Mwana, urakoze Yesu, turagushimiye. Icyubahiro kibi cyawe. Amen, amen, amen. Yesu ahimbazwe. Umunsi mwiza. Ndakwibutsa niba uri mushyashya, ntibagirwe gukora subscribe, kandi twese dukore share, usangize n'abandi, ubabyutse, ubazindure, bisengere, biyuhagize amaraso ya Yesu, bakire ubuhumyi. Shalom.